Ni nyuma yaho inkuru itabariza uyu mukecuru ndetse n'umwana we bari bamaze igihe kingana n'ibyumweru bibiri bararaho hanze ku bitaro bya CHUK igiri yagaragara ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe bugashimangira ko bugiye kuza kubatwara ahagana ku isaha 8 n'igice bikira saa 9 z'amanywa kuri uyu wa gatanu. Nibwo imodoka yari imaze kuhagera ije gutwara uyu mukecuru n'umwana we. Umushoferi wa akarere ka Nyamagabe waje gufata uyu mukecuru n'umwana we yagize ati: Murakoze cyane. Nitwa Ndizeye Andre. Nkuko mwabimenyesha umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe, ndutse mu karere ka Nyamagabe, ndi umushoferi w'akarere ka Nyamagabe, basanze hano kuri CHUK aho basabye kuza gutwara abaturage bacu bo mu murenge wa Musange. Nkaba mbagezeho masanze na BTN TV, tukaba tugiye kubajyana. Mbere ko tubajyana, murabona bafite udupfukamunwa bamaye ndetse na sanitizer, umuti wo gukaraba intoki. Ubwo barakaraba intoki biturangiza tubandika n'udupfukamunwa, hanyuma tubajyana tubageze iwabo aho baturutse. Ku ruhande rw'uyu mukecuru we aranavuga ko n'ubusanzwe ngo yari afite ikibazo cy'uburwayi, yaje gufatirwa hano ngo kubera ko amaze ibyumweru bibiri arembye. Ku bijyanye no kwivuza kwe cyangwa imibereho yagiye, harakurikiraho iki? Igikurikiraho ndabashyikiriza ubuyobozi kuko ari nabo bwananyohereje, hanyuma ubwo nabo barahita babageza ku ivuriro bakurikirane uburwayi n'ubundi basanzwe bafite. Aho bishoboka nibamara koroherwa basubira iwabo. Ibi byakoze ku mutima uyu mukecuru n'umwana we, bashimira itangazamakuru ryabakoreye ubuvugizi. Murakoze mwana wanjye, urakoze wasanze aho ngaho amaze iminsi ndi, bambaza ikibazo cyanjye ndakibabwira. None mana yanjye wakoze ubutabazi bwo guhita uhamagara abayobozi b'iwacu ngo baze bantabare. None mwana wanjye wakoze ibikomeye nta kutagize, rero ibyumwe maze iminsi ndi hano naraharembeye. None ubwo nagira ngo nanjye ngushimire ko wakoze. Imana igumye kubafasha urakoze. Murakoze cyane. Atwe turabashimiye cyane ko bagiye kutugeza iwacu Nyamagabe, Imana izajya ikomeza kubafasha. Murakoze. Ubu ni itangazamakuru ritaza kugera hano wari kuva aha? Oya, ntabwo twari kuva kuko imodoka zo mu ntara bari barazihagaritse, kandi turi kwa muganga, kandi bavuga ko uwemerewe kugenda ari ufitiye imodoka ye bwite. Byari kuba ikibazo, ariko dushimiye kuba ubwitange mwakoze. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Iduka ricuruza amatelefone mu mujyi wa Kigali rya Samusanga 250 naryo ryakozwe ku mutima n'inkuru ya mbere yari yatambutse ku mbuga nkoranyambaga. Bashaka ubushobozi bwo kuba bategera uyu mukecuru, ariko nyuma y'aho imodoka yakarereje kumutwarira n'ubusanzwe igeno rye bararimushyikiriza. Nitwa Gedeo, nkuruka muri Samusanga 250. Tubyumva bwa mbere twabibonye kuri televiziyo, tubona ko ari inkuru ibabaje kuko aho umuntu ashobora kumara igihe aryama ku muhanda, ibi ntabwo ari ibintu ubundi byakabaye mu Rwanda. Ubwo rero niyo mpamvu twafashe umwanzuro wo kuba twamugenera itike, tukaba akaba yasubira iwe akajya mu muryango, nawe akabaho nk'abandi banyarwanda bose. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Uyu mukecuru yakomeje ashima irigena ashyikirijwe n'iduka Samusanga 250. Mwana wanjye, urabona uyu mwana nawe azanye ubundi bushobozi, arantabaye. Ntabwo najya nawe ntamushimiye. Imana igumye umufashe ku manywa na nijoro. Urabona ko nabaye kubwo kwa muganga maze iminsi ndendera aha ngaha. Murakoze mwana wanjye, namwe mumushimiye. Usibye kuba ari uyu mukecuru wo muri aka karere ka Nyamagabe n'umwana we batabawe bwangu, nyuma yo kumara igihe kingana n'ibyumweru bibiri barara ku gasi, haracyagaragara undi mubare munini w'abaturage badafite kirengera baturuka mu turere dutandukanye. Nicyo baheraho basaba ko ubuyobozi bw'ibi bitaro bya CHUK bwakagombye kubakorera ubuvugizi, uturere tw'iwabo nabo tukaza kubanura kuri aka gasi batari bicwa n'umusonga. BTN TV mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valensi Papi.